muri showbiz nyarwanda ubona biterwa nuko sinzi ukuntu uri kukibaza. Ubona iyo uri umuroko Dumba dufate Dumba uyu Dumba tuzi tumugira umuroko aba mu Rwanda yego ubona fame ufite ubwo mbivugiye ukuntu imbona abantu b'abaroko baba influencer bagwingira nge birambabaza wihangare ko nyikubajije kuri wowe wowe Dumba tuzi iyo uza kwisanga uri umuroko uba wumva ntubwe ngo wari gutaka ari yangu ukajya ngo mu budije n'ubundi wari kuba Dumba uyu tuzi ubona uri nko kuri level yande w'umuroko w'umu influencer simbizi kubera I think one of the reason impamvu nshobora gukora ibyo nkora byiyongeramo kuba ndi open minded, byiyongeramo skills mfite, education iyo mvuze ntabwo mvuga amashuri yo mu ishuri ariko like ubumenyi nyine bundi bwo hanze ikintu mbanze life experience ibitabo nsomye amadocumentary ndeba kandi ibyo bintu byinshi naje kumera uku nguku nanjye inzi Kirundi inzi ibintu byo mu Burundi inzi ibintu byose byo muri Tanzania by'ubuswahili n'ibindi byose ariko nabimenyeye muri Canada bijyanye no guhura n'abo bantu bakabinkundisha ariko nkafungura umutwe nkabimenya. Iyo nza kuba ndi mu Rwanda ntabwo kuba ndi uwo muntu n'ubundi bumenyi bwinshi nabwo bwinshi buza ndi muri Canada. Nk'ubu ngewe ibintu byinshi nkunze gukora mbikora bijyanye no kuba numva ko nkunda iwacu kandi gukunda iwacu nanone nagukundiye hano njyewe nkunda iwacu because nanjye kubona ko nyine hano hari nk'abasomali bakunda iwabo muri Somali cyane iyo karite nyine ndavuga ati gute nanjye nshaka kumera nk'abo bana b'abasomali nyine bakunda muri Somalia ndashaka kumera nk'uko mbona abahinde bakunda mu Buhinde bagira iki so iyo karite iyo nza kuba ndi mu Rwanda nanjye nari kuba probably nifuza nk'ubundi abanyarwanda baba bashaka kwifuza ibintu byo hanze ariko njye sinifuza ibintu bya hano nifuza ibyo bya home. Ntabwo nakabaye ndi Dumba muzi niyo mpamvu n'abantu iyo baje kugira ngo mubafate nkanjye birakugora urabakompara ukabona like biragoye kubakompara nanjye ko icyo nza kuvuga today ntabwo kiza kujyana like ntabwo kiza kujya biragoye kugira ngo cyumva n'ubundi muntu koze ntabwo ashobora gutekereza nkanjye icyo nza gukora uburyo skill nkora byaba ari imyeditingire yanjye iyo na-editing ikintu ukuntu natekereze ku kintu kugira ngo nze kukiblogingaho so I feel like byari kugorana nanjye nakabaye ndi umuntu probably usukwa n'amafaranga umuntu azakama amafaranga nene nkamuvugaho cyangwa nkashaka kwisema umuntu runaka ariko nk'ubu njyewe like imitekerereze yanjye irenze n'amafaranga w'amatokozi n'amafaranga menshi nari bwakoreho abanyarwanda bafite of course hari amafaranga menshi ari bwakoreho ariko nta mafaranga umunyarwanda yatanga ntari bwakoreho urumva cause nibaza ko hari umuntu mu Rwanda ashobora kunyishyura $10,000 by'amadolari mu one shot nta wakubribinga ngo usebye undi nta wabribinga ngo mvuge ibintu bijyanye na like nuko nibyo ashaka tu urumva none se umva last uramutse wowe ubwawe nka Dumba umubare niba mbabowe muragumya muganire babakobwa barimo baganira wisanze ku meza imwe ari we mujyanama mukuru ukisanga ku meza yicayeho Dekati yicayeho Godfather yicayeho Kasuku yicayeho DC Crema n'abandi babiri bo mu Rwanda wahitamo ku giti cyawe nahitamo nde ntabwo nkubwiye ngo uhitemo ahubwo wowe ukagenda uha inama buri muntu kugira ngo ube successful mu byo ukora
wowe Kasuku nibi wakora, wowe Godfather nibi wakora, wowe DC Clement nibi wakora, wumva wabagiriye ihe nama? Inama yose, like I feel like I would tell them ikintu nababwira cyambere nuko like ibi bintu ntago like babishiramo feelings cyane, like they ikintu bajye bakora cyane ngiye ntakora, like babyegereza umutima cyane. Ni nacyo kintu, ni naho hantu honyine bipfira kuri icyo kintu. Wambabariye niwe influence igisubizo ndabaje. Babyegereza umutima cyane, and then njyewe I still mbagishobora kubiha distance nibinyegere, like biragora cyane kugira ngo umuntu angere, like ibintu by'umuntu byinjiremo muvuge nabi mwange cyangwa ngera ahantu umuntu avuge numve mbabaye buryo mwataka, cyangwa umuntu ankora nabi. Urumva nubwo muri industry murimo buryarya bwinshi, umuntu ashobora gushaka kugira inonoza, nabyo ndabireba nkikaruma, nkavuga ati Chris Easy yandyarye yankoze ibintu yambaka bayitinze nuza nkasubira. Ariko kantu ka Chris Easy kakugeze kuri emotion, nawe wakagereje umutima ko kabora. Nakegereje ubutima, ariko nyine nanone niyo mpamvu naje ndatukana ndaruhuka tu, ndaza nkatukana nkaruhuka, ntabwo namusebeje, ni njye wasebye tu. Urumva ariko nduhutse nta kibazo, cause Chris Easy ibyo yankoze abantu ntabwo babimenye, ariko abantu bamenye ko Dumba yatukanye. At least namukingiye ikibaba, gutukana kwanjye kwamukingiye ikibaba, ntabwo namwambitse ubundi iyo nza kuba ndi mubi nari kuza nkasobanura point kuri point ukuntu ari mubi. Ariko ibyo biguha ishusho yuko umwinfluencer kwegereza ibintu ku umutima atari uko aba akora nabi, ahubwo hari igihe twebwe tubagresa, twe tubafana cyangwa mufasha tubagresa, ari twe dutuma mwegereza ibintu umutima, uhereye nko kuri ko kantu ka Chris Easy. Chris Easy we like njya ndakara nanjye, urumva, ariko like nanone ndimo ntabwo wakwiga ikintu like mu mwanya like mu gihe gito, like ibintu ugenda wiga everything bigwa experience. N'icyo gihe cya Chris Easy naherukaga kurakarira Bruce Melody kera, hari hashize nk'imyaka nk'ibiri, nanone ndaza kuri kamera ndasakuza mvuga nk'uko navuze Chris Easy, and then nari maze igihe nihangana kabisa ntararakara, ariko bararakaza bro, bararakaza. So nk'iki nk'ubu mushobora kutongera kunyumva ngewe like narakaye, cause ubushobora kuba bwarabaye nk'ubwa nyuma, cause naje kubifatira like umwanzuro nanone mu nyuma nyine ndangiye kurakoreza iyo umuntu iyo ndangiye gukora ikintu nk'icyo nisubirayo nkireba nkabona like nkiga yakoze ndimo abantu babiri. Urumva nkiga uzi ko harimo abantu batamenya iyo warakaye biri serious, uzi ko n'abantu bira bya Chris Easy hari abantu babifashe nka Dumba, kuko Dumba ntabwo azi mu bantu babifingana n'abandi. Hari abantu bati Dumba ahubwo ari gutwikira Chris Easy. Ariko nanone I come back nkabikoresha nanone nk'ubu ngubu nafatiyeho, cause Chris Easy twaze turiyunga turumvikana, ariko mfatiraho nanone mpita mbikoresha ako gatwiko, mpita mbigira gatwiko still nkahita nza nkabifata. Niba naramwe nk'ubu Chris Easy ko nita technique soul igikuri, nsigaye nkoresha ikigoryi, cya kigoryi cyanyu cyatwite, cya kigoryi hano hahiye, you know like to the extent that like naba abantu mbahabya, like mbahabya kugira ngo nibagume bavuga ko abari bazi ko yari beef nyine birangirira aho ngaho, nyine babone ko probably Dumba yararimo arakina nabo nabirenze. So like ariko nari ndakaye muri icyo gihe. Icyo mba nashaka cyane ntabwo ari abantu ibyo bamenya abantu byo nta kibazo, ntabwo mbitaho, ariko wenda nshaka ko abona iyo we aba yabyumvise iyo ari ukumutwikira cyangwa umukoma we ababizi ku giti cye. Message yo niwe mba nshaka kuyiha, ndamubwira ati manega like ibyo wakoze like wandakaje, ibintu wakoze nyine byari bibi, kandi nanone ngenda kugera kuri etape yo kurakara like biba byarenze tu. Urumva ko ariko iriya ntuza beef ya Chris Easy ntiyagushwanishije na manager we? Ubundi ntabwo mba ndashwanye na Chris Easy buriya, cause Chris Easy ni umwana mwiza cyane, buriya mba ndimo ndashwana na Junior.
Junior ni wowe ushaka gukomuka ukavuga Junior ni Junior mashaka ko ni Junior buriya ubutumwa babugiye kwa Junior kwera Junior bundi Chris Easy turavugana cyane Chris Easy turavugana cyane ikintu ryo tuganira ikintu turagikora kigacyamo gusa nzi ko hari ibintu bimwe Junior badashaka ko bicaho and then akabwira Chris Easy ati ikintu ugikore ati kiriya kihorere ikintu ugikore n'ikintu ugikore so mba nzi ko Junior yabigiyemo so rero Junior kandi yarangiza akagaruka ku ruhande like ntago nakabaye mbivuga ariko rabimbagije reka nza kubivuga ko n'ubundi twariyunze n'iki ariko njye bari no maza kubivuga kugira ngo yanabyumvisha akomeza ko ntekereza urumva Junior ku ruhande tushobora kuganira nk'ikiganiro nk'iki tukaganira tumeze neza we tukanaganira neza mani Junior ngende ganira nawe ari kumwe na mama nyino na mama w'abana koze uwo muntu tu like ndi uwo muntu baganiriza bari kumwe n'abagore nkanira ndi kumwe bari kumwe n'abagore babo n'abana babo andi manuka kubona umuntu twarimo turaganira ari no muri famille akoze ikindi kintu kiguca inyuma to urumva like scratching umugo agu scratching in the back ukavuga no muntu bitugani so no muntu nawe mbashaka kukwereka ati nubwo ejo twari turimo turaganira uri kumwe n'umuryango n'umugore namenye ibyo wakoze urumva like ibyo wakoze ntabwo nshaka ko so ntabwo nshaka kuzamvuge ngo Junior ibi nibi ndaza kukwataka Chris Easy kubera n'ubundi ibyo yakoze yabikoze kugira ngo byumvikane nkaho ari Chris Easy wabikoze ariko ari wowe kandi ari we ku giti cye wabikoze kandi mbizi ko Chris Easy ibyo bintu atabikora ariko umusa uzi ko aba influencer mu bihugu byacu sinzi ko birabaho ariko nko muri za Amerika na za Canada urabizi uzi ko influencer ateranya management n'umuhanzi bagatandukana urega nanjye nk'ubu bitewe n'ihangane nkoresha ku example ka urambwiye uti Chris Easy dushobora kuba duciringa nta kibazo dufite ngewe nkakigirana na Junior noneho najya gukoma Junior twaye kuganira kuko twaganiraga ari kumwe na famille nkumva sinamuvuga kavuga Chris Easy noneho Chris Easy ashobora guhindukira akamenya ko atari nubwo uri kumwataka ariko wagiranya kabifu na manager we none akavuga ati ngo uwo musani umanaginga kandi abizi intambara ziba hagati y'aba manager n'abahanzi nubwo batazitubwira biba ari imiguruko n'inyungu akavuga ati umusana arantwikira none ari kuntuka kubera wowe uziko biriya biboro uziko bishobora gukura ku muntu deja byari bigiye kubaho nuko abantu batabimenye oya buriya basubiye inyuma baragenda barinenga of course ngewe abantu baransuzuguye abantu like barantutse niki ariko ngewe nyine iyo nabibonye ndaza nkasaba imbabazi bakambarira abashaka bakabyihorera but of course they have to go back bakagenda bakisuzuma bakavuga ati hano niki cyabaye tu did they apologize? Did they apologize? I mean did Junior apologize? Of course turavugana tukabivuganaho tu urumva turavugana tukabivuganaho erega ngewe iyo ikintu nka kiriya kibaye biragora kugira ngo nze mvuga nabi kubera sikomeze man ntago ndi umuntu ushaka intambara ntago ndi umuntu ugambira nabi baba babizi kandi iyo bigenze gutyo n'abagenzi babo bahita babareba nabi buriya none se Deona yes sir uzi reka wenda netervene yo gato uzi nk'impamvu do umu influencer ashobora guteranya umu manager n'umuhanzi cyane nko muri ntoza muri industry yacu manager abo bita ba manager usanga kenshi nawe abashaka amafaranga ku muhanzi aho kwinvestisa mu muhanzi none umu influencer we ahuza umuhanzi n'abantu mu gihe witwa manager ahuza umuhanzi n'amafaranga kandi ya mafaranga bose bakaba bayashaka urumva rero nge ndi umuhanzi nakurikira influencer ko influencer mpuza n'abantu man siko biba bimeze do ariko it's ubukeneye byose ubu ngubu ubukeneye byose ko byose ntabwo bihuye ikibazo mugira mu Rwanda surabizi metre Jado sorry Dumba ntabwo mu Rwanda ufite mu Rwanda ntabwo baramenya management icyo ari cyo
of course niyo mpamvu nawe nabivuze nyine ko ntabwo baramenya management usanga babihuza ngo uri investor uri management uri umujyanama niba ari indimi zabacawe ibintu nk'ibyo ngo uyu ngo ni manager na boro zo gutaruka ni ikibazo bagira cyane abahanzi abanyarwanda baba bashaka kugira ngo akore ikintu narangiza akora igikorwa kimwe noneho yurire etape 10 kandi icyo gikorwa cyari kumwuriza etape 2 urumva cyangwa ahita ashaka kugera mu bicu umunsi umwe mu bicu umunsi umwe buriya ntiwibaza ko njyewe nubwo numvikana n'aba bahanzi baba bankunze ntabwo baba bankunze anytime bashobora kumbona bashobora kubona umuntu undenze na nyine bahita bamuharara. Ese ubundi usibye ubwo influencer Dumba uramutse ubonye yenda uvuze uti njyewe ngiye kwinvestinga mu muziki tu uramba barangira amazina nkuramo ndakuramo Bruce Melody nkuremo The Ben nkuremo Bwiza mbashyire ku ruhande ava mu influencer ujye muri management ninde muhanzi wundi ukuyemo abo batatu washoramo ibiceri byawe ukavuga uti uyu muhanzi afite ahazaza ya mpano n'umwe Aline Sano ni babiri Kivumbi ni batatu Mike Kayihura ni bane ninde wundi no ariko se bro mbabarira urakomeza ya mpano umuvuze bwa mbere uri seriye cyangwa no kubera umuzigo yasohoye ndi seriye ndamuzi rega ya mpano maze imyaka yose muzi ituje tuga ibi bintu byose azakora ngenda mbikurikirana buri kintu akora buriya ya mpano namumenye umwana n'umuhanzi bro nanjye narabikekaga Dumba ntabwo njyewe navuga ngo uribeshye ya mpano njyewe he confuses me nicyo nakubwira umbaje ngo yaguconfusinga gute nanjye simbizi ya mpano umunsi umwe umuntu ari umuhanzi wa bien ubundi nkabona ari umwana uri deprime ubundi nkabona ari umwana ukeneye ubufasha ubundi nkabona n'umwana abonye ubushobozi yaba umuhanzi wa mbere no muri Afrika donc he confuses me that's my definition. Byose ufite arabifite byose uvuga arabifite byose uziko hari igihe mbyuka mu gitondo nkabona ya mpano ahubwo akwiye kwegerwa n'abajyanama b'intuza zo mu mutwe b'imitekerereze bro ariko wewe reba ibikorwa byiwe gusa reba ibikorwa byiwe ureke ibyo bikorwa bigira background ibikorwa bigira icyo bita background oya iyo ugiye muri iyo ugiye muri management ntabwo ureba indirimbo gusa ntabwo ureba amajwi ureba n'imitekerereze yenda ukareba umuntu ya mpano ashobora kuba ari no mu bantu bafite ubwenge bwinshi urumva and then akaba imyandikire ye irabikwereka n'impano afite irakwereka ko niyo muganiriye ya mpano ndamwumva ko ari umuhanga cyane so muba mutegereje umuhanzi aza mukaganira nawe ibiganiro biri basic urumva niwo umenye ya mpano ntabwo aza kuguha ikiganiro kiri basic kozi n'imiziki ntabwo yandika mu buryo buri basic urumva like imiziki ya aburiki cya management ko ya mpano yagiye ashakwa n'abantu benshi batandukanye ngo bakore nawe we ubona ikibazo agira rikiye ni ibyo nkubwira nyine nabyo nacyo ugomba kubyemera urabona ibyo ndimo ndakubwira nacyo ya mpano ntabwo ashobora kwemera umuntu adashobora kuba amuziho nk'ibi bintu ndimo ndavuga akamenya ko the guy is a genius, the guy is a very smart guy, is a very smart dude, you know, like ntabwo nawe ababizi arakubona akabona udashona ya mpano ntabwo ashobora gukorana no mu manager w'umuswa kandi wazi ko ari umuhanga urumva ni ukuvuga ko arakubona nawe nk'ubu ya mpano njye wajya nsaba cyane mubere manager nkanga tu kubera nagize experience ndi mu bantu nari deja nari no why umuzi ubwo bushobozi why kubera icyo byanga kandi umuzi ubwo bushobozi ndatinya mba ntinya kubera nari nutinya ibyo bibaza afite let's be honest ndabitinya kubera at the same time nyine mba ndimo ndavuga like icyo nshobora gufasha n'ubundi nshobora kumufashiriza in distance kandi ikindi kintu ya mpano murusha imyaka myinshi like sinibaza ko experience afite y'ubuzima igeze ku yanjye koze njyewe nshobora kumenya ko umuntu ashobora guhinduka at any time
urumva ku myaka none se mfite ndumva ko nzi ko uriya mutipe wo muri Amerika sinibuka izina rye TB Music wamufashe TB Music bro uriya mutipe yaranamukundaga noneho kurenza ibintu na by'ubuhanzi n'ubu baracyakorana amukunda aza bro kandi uriya mutipe sinzi niba umuzi ariko njye ndamuzi TB Music ni umuhanga ariko kuba ari umuhanga ashobora yenda kuba adasobanukiye cyane ukuntu imiziki ikora ko nabyo tujya duhura n'izo ngorane TB Music yagize ikibazo arangije bajya gukora I think how are you bakoze n'uzandi kwikubita TB Music yagize ikibazo kiri financial urumva ariko umuhanzi yakagombye kumva niba manager we ageze muri finance agaciringa buhoro buhoro niyo mpamvu urumva hari ukuntu mu gihe ugira ikibazo kiri financial ariko bikaba ari ibintu bisanzwe ariko hari ukuntu ugenda ukaba devastated like ukagira ikibazo kiri financial to the extent ko TB Music we yifatiye ama social media platform ya Yampana arayamusubiza akamubwira ati mbivuyemo okay ibyo byo bibaho nzajya ngufasha uko nshoboye ariko aho bigeze nanjye hano mbuze n'icyo kurya I see ariko reka nkubwire ndumva niba nkuko bivuze Yampana ajya kuganiriza burya kumanaginga umuhanzi ntabwo ari ngombwa kumushoramo harimo no kumugira inama izo nama zanjye arasuba cyane Yampano bro turi hano turi 190 something people abantu bose hafi ya bose baremeranwa nawe ko Yampano ari mu bahanzi ba mbere mu Rwanda ariko bafite impano more than 50% bemera ko Yampano afite ikibazo cy'imitekerereze ntabwo twakita ikibazo cyo mu mutwe ariko ikibazo cy'ihungabana numbaze ngo ryatewe n'iki ko mu Rwanda ihungabana ryatewe n'ibintu byinshi abantu benshi bro bashaka gukorana na Yampano ariko bagatinya nkanjye nanone uzi kureba ibintu bitandukanye like cyangwa birebye ngenda ndeba example z'abantu bashobora kuba bararirimbye cyane nkareba ukuntu baba bameze like umuntu afite impano ingana kuriya kenshi usually ntabwo bari normal ntabwo bari tayari example ni Jose Chameleone ntabwo bari tayari Fariaz mu Rwanda muri Burundi ntari tayari iyo ugiye kureba abantu nk'abandi banzi ko bari tayari abantu bagiye bari ba Michael Jackson ntabwo baba bari tayari ba Bob Marley ntibakoraga ibintu bisanzwe like impano nini cyane ntabwo biri tayari iyo utangiye kubona abantu bafite impano ariko bafurusa ibintu bitumenya radio we noneho byaranamugeza abantu biranamwica radio muri Uganda ngira ngo radio muri Uganda reba Yampano murebe nuko bamenye niwe kabisa urwana mu kabari kandi ari umurasta nubundi radio Yampano nuko urebye bamboso baba bafite ibindi bintu wumva ngo nyani ariko urumva ko biteye ubwoba kumwinvestingamo umuntu uteganya ngo wamushoramo miliyoni 10 za video nta nubwo uzi nibizasohoka akiririmba ashobora kuzinduka mu gitondo ati mbivuyemo ibyo kuririmba you get what I'm saying Yampano ari urumva nk'ubu ntabwo wowe ugira ibiganiro nawe Yampano is very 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 determined ku muziki no actually nta nubwo ndaganira nawe mbibona kuri social media ariko ngiye nkavuga aho umenyera ko Yampano ari determined urumva Yampano depression imaze kumukubita nka depression ishobora kuba yarakubise iyo rush ni umunyempano cyane ariko nyine depression iramukubita akabura depression yakubise Afrika arabura depression ikubita abantu bose bakabura ikubita bawo kama bakabura depression ya Afrika y'umwana yaba ari depression ituruka kubita ababyeyi baramukubita umwana w'imyaka 20 agira depression Sunday story ya Yampano urayizi ubundi ntabwo nashatse kuhajya cyane kubera abantu 120 No, you should know that. Ntabwo akabaye nk'ujudginga nimba uyizi. No, Juri. Ntabwo ndi kumujudginga, ndi kuganira na Dumba. Okay, sweetheart, Yampano, I'm the first person wamwinterviewinze akiva yaravuye Rulindo apana Nyamasheke.
azi Kigali, he was very okay, ariko aho amaze guhura na kiriya kibazo nibwo yatangiye kugira utwo tuntu ari kuvuga. Ariko the guy ibyo kuvuga ngo imitekerereze ibyo kuvuga ngo uriya mwana ari very manani usanga ngo nta muntu uri tayari nka ya mama, nta n'umuntu ufite ibitekerezo nk'ibya mama, nta n'umuntu ufite discipline nk'iya ya mama. Aho ibintu biza ejo bitwara erega hano Godfather yaramwakiriye ejo sinzi niba ari uhari yarabidusobanuriye. umva Julie, njyewe navuze mbaza ikibazo cyanjye nabaje Dumba as investor, ntabwo namubajije nk'umukunzi, ntabwo namubajije niyo mpamvu ndi kugusobanurira ya mpano nta kibazo na kimwe cy'ibitekerezo afite, ahubwo yahuye na shock nk'umwana ukiri mutoya ahura n'ikibazo kucyakira biranga, ariko he's healing now. No, ibyo byo nabyemerana nabishimira Imana. Erega reka nkubwire, uzi Dumba Ibi Music ni umusane wanjye, ni mpamvu mba nkizanye gutya. Ntuzi ko ari ugiye kumbwira n'indi list nkagukatamo kabiri. Ibi ni umusane wanjye kuva kera twigaragura kuri za Instagram n'ibi bitaraza n'ibya X bitaranaza. Ibi Music buriya yakoze ikosa, sindabona umwanya wo kurimuganiriza. Yakunze ya mpano cyane ararenza, aba excited nka manager. Hari ibintu yakoze nge ntakora, niho uvuze nawe buretse uramwibuka Tibi Music yirwa atama abantu ngo bamamaze hiti itana n'indirimbo ubona ko nta no kuyamamaza ntacyo byayigezaho, agatama abantu batandukanye. Nda wowe ntiyari yakugeraho simbizi, cyangwa yanakugezeho ko wenda bizi ko utabucaka amafaranga promoting indirimbo kubona ko ari indirimbo. Ariko yapfaga kubona ufite account ya IG ati mfite umuhanzi wakasa mutwe. Bro, twese niho twamenye ya mpano. Noneho nibyo uvuze ngo yaramubwiye ati noneho biranze mwana wanjye, dore imbuga nkoranyambaga zawe zisubirane. Njyewe rero nk'umuntu utekereza na Tibi ibyo bibazo byo ntabwo nshaka kubyinjiramo cyane yagize na ya mpano. That moment he was a very serious guy. That moment that was mu gihe cya COVID. Nkeka ko niho yavutse yazamuye impano ye icyo gihe 2020 2021 or something. Noneho nawe yari serious, nabonaga ari serious. Noneho rero Tibi Music amuretse, sinzi undi muntu bigeze gukorana gatoya. Noneho nkabona umwana ari kuri ayo ma YouTube, nkabona ari gukora nk'umuntu ushobora kuba afite akantu kakabazo. Ntabwo uyu mwana twari tuzi kuri IG atwika, afite ijwi, ashobora karirimbo. Ntabwo njye nagenda kuri promotion, ko promotion izakorwa na Tibi Music. Narebaga indirimbo, iriya ndirimbo nuko yabuze abantu bayishyikira babasani yagera kure n'izi z'abahanzi bakuru ikavamo. Mbona atangiye gukora ama interview, mbona n'ibintu ari kuvuga, nareba na platform ze. Ntabwo uyu mwana ashobora kuba afite ikibazo abanyarwanda batazi.